ndagenda nkagure icyo abana bararira ngo kuboko nta kintu kumarira ndi mu buzima busharira kuko iyo sambu yanjye iyo yandwanagaho nkavanamo icyo mugaburira izo mpfubyi iryo shyamba nkavanamo agati nkagatema none ndiho mu buzima busharira nta kiza mfite mu rugo ndi inzu yawe se ko wambwiye ngo inzu niwamo ujyanije n'ukuntu imeze urabona yuko ni inzu isa naho ikuze irakuze niki waba warafashije cyangwa se bimeze gute byiza iyo nzu urabona ko ntacyo nafashije iyo nzu kugira ngo amajwi yumvikane iyo nzu iyo nzu urabona ko ari ukunyibamo gupfa aka kandi gahari urabona ko ari akuwo mwana ntabwo nagashingaho iyi nzu wayubatse ryari ubu iyi nzu nashatse ihari washatse ihari nashatse umuhe mwaka ubwo muri 88 kare iyi nzu niyo muri 87 ubwo nashatse ihari yego n'ubu ngubu iracyahari ntabwo urabona ubushobozi bwo kuba wayisana nta nubwo nteze uretse kwiyambaza wenda leta ikandwa nawe ukagira uko yasana nubwo yasana hejuru hasi nakakubamo gusa amabati nabonye yarashaje yarashaje ni hanze ubu umuntu kuryamamo ntabwo anyagirwa ko mbonye amabati uranyagirwa nyine bikaba ujyaho ujyaho kubura uko ugira ugakomeza ukanyagirwa bwacya ugasohoka ukanika ubwo abana bivuye muri ako kicyomwana tuze kandi mbaye ikaze mu kiganiro The Vester Show kano kanya tugiye kujya gutembera aho tugiye gutemberera umubyeyi umubyeyi utishoboye utuye muri karitsiye ntuyemo wamubona yuko karitsiye yacu uri karitsiye yo mu giturage ariko noneho umubyeyi tugiye kureba umubyeyi ufite ibibazo bitandukanye afite abana arera ababuzukuru kandi mu by'ukuri bigaragara ko akuze nubwo adakuze cyane ariko ubushobozi wari bukeya akaba akorera urugo ari wenyine tugiye kugendana rero ariko reka nkubwire ngo niba utarakora subscribe kuri The Vester Show cyangwa se ukaba uri mushyashya reka nkusabe ukore subscribe ubundi dukomeze tugendane neza mu biganiro byacu bitandukanye ariko bikwiye no kuduha comment kugira ngo ibiganiro byacu bibashe kutubwira niba bibubaka cyangwa se hari impinduka bishobora kuzana mu buzima busanzwe umuntu tugiye kureba niba ufite uburyo ushobora kuba wamufasha nabwo uraza kunyura kuri nimero yacu bamuha ubufasha mu gihe ubona ko bishoboka kuko afite ibibazo bigiye bitandukanye dore ko ibibazo bitabura muri buno buzima cyane iyo umuntu aba ari umubyeyi afite abuzukuru arera kandi nta wundi muntu ushobora kumwunganira mu rugo reka tugendane neza rero ni muri iyi misozi yo mu cyaro tugiye kugendanamo genda werekana n'imisozi yose
gutangira mutwibwira mutugira n'ahantu mutuye. Ngewe nitwa Christine Mukabinyange. Abantu bo mu mudugudu wa Rengo. Akagari ni Gisuba. Aho umurenge ni Byumba. Intara ni Amajyaruguru. Yego. Tugusanze hano ubuzima bumeze gute muri rusange watubwira ubona umaze no kuba umukecuru ntabwo twaherukanaga ubuzima bumeze gute mbese muri rusange ubuzima ndimo nta kigenda ni ubuzima bushari ndi mu buzima bubi bw'ubukene natewe n'abantu watewe n'abantu gute nari mfite umutungo wanjye umuntu aza kumpuguza hano amuguje hano ajya kundega agiye kundega ndita ngezeyo nsaba urukiko kuza kugera ku kibura banga kuhagera banze kuhagera bakajya bambwira ngo ni nitabe burane nkajyayo ngo ni ntashya ngezeho ndataha barangije baza guteza cyangwa kungusa imimandi yose baragurisha baragenda ubwo uwo muntu mwapfanaga iki byaturutse hehe se byagenze gute uwo muntu byaturutse ku mbibi ahunguza kandi yarubatse aho hamaraye kandi igitabo igipapuro mfite cyerekana ko ubwo butaka ari ubwanjye ahamazeyo rero abahungaho umugabo aza gupfa amaze gupfa niko guhinda impapuro mpimbano ashaka guhuguza ahuguje rero ubwo ndababwiye nimuhagere n'abaturage barahari ntibadukize bahageze ntibahagera abaturage ajya kuzana ifotora ifotora hageze aravuga ngo nta ngo niwe undengera ngo ngiye ntabona murengera ubwo baragenda bwije agera iyo ajya iyo yajyaga numva arahamagaye ngo ahandi hose ngo dusanze ngo ari mwarutsinga mugarurajuru njye n'ubundi nibyo ndabimenyeye nzi ko nta kiza wenda kumvugira ariko babivuza abaturage bahari nuko ubwo bigenda bityo nitabye baravuga ngo ubwo ngo natsinde ngo ni ntange amafaranga 200,000 njye ndi mu cya mbere ahantu nakura 200,000 mbaho ari leta ingaburira ntitangaburiye ntindaburara umuranca 200,000 ntimwaranze kwagenda abatumva ibitekerezo by'abaturage nubwo muri kumfa 200,000 nyakuri ubwo niba udatanze 200,000 ngo hari icyo azavamo nijya azavamo se ntuzaza kunigira abana ndura ari mpinja ndikorera ndi impfubyi ari impfubyi ndi umupfakazi ubwo uzayatanga nijya 200,000 ntayo nindya Kagame ari wungaburiye ntawe karabisabune ari wungaburiye ni ubu yagize twagize n'amahirwe natubumbira mu mashyirahamwe ubu ayo mashyirahamwe ni niyo atuma impinja ndera zibona uko zibaho nubwo 200,000 njye murumva nayapfura ubwo nditahira ntashye ngo bajya guteza ngo bajya kuri radiyo shingiro ngo bateze cyamunara ubwo umuntu araza ati byawe ngo nubushe bari guteza cyamunara mbese ubwo barajya guteza cyamunara ibintu byanjye baranze kuza ngo abaturage bavugishe ukuri bahari barateza cyamunara bakurikije iki ngo nuko bimeze bukeye bajya kugurisha bajya kugurisha ese ubwo ibyo byose ubundi byaturutse hehe byatewe ni kwiremba iwanjye aho kwiremba bari kuvuga ngo nabarengeye metero 40 utemere metero 40 zageze hano mu rugo ubwo nuko ajya kukurega ye ajya kundega andeze rero ndasobanura ye na gitifu w'akagari kacu aravuga ati mukecuru nta hantu yamurengeye hari n'imihati aho hantu nta burengere buhari aho ushaka kumurengera ni uri kumuhuza icyangombwa cy'ubutaka se ntacyo afite ndagifite n'ubu narakerekanye ake afite bibiri akerekana ikitari cyo noneho ubwo gitifu abisobanuye biranga bipfubusa kandi ufite icyangombwa cyawe ndagifite n'ubu ndagifite bapimye basanga bibiri nuko gitifu abisobanuye bipfubusa gipfuye ubusa ubwo abisobanuraga ndese urukiko mwagiye mu rukiko yagiye kurega mu rukiko yagiye kundega mu rukiko nuko yabisobanuye nuko mu rukiko se ntago werekanye icyo cyangombwa cyawe narakerekanye nta gaciro bagihaye narakerekanye ntibagiha agaciro kubera iki ubwo ngubwo simbi narakerekanye nta gaciro bagihaye n'ubu kiracyahari nuko rero ubwo batagiha agaciro birangira babuze ngo barara kandi kuremba aho warahakurira hazi ntahe hahari hamaze nuko barangije ngo mu guteza ibyo ndabihorera bagenda bagurisha imirimo itanu yanjye n'ikibazo kugira ngo wishyure iki ubwo ngubwo ngo kugira ngo ntange indishyi z'akababaro ibyo 200,000 ni ukuvuga ngo wowe werekanye icyangombwa cy'ubutaka bwawe ubundi se umaze igihe kingana icyo watuye hano hano mpamaze imyaka 35 hakoresha
uhakoresha naho mwaguze naho ngewe ni ikibanza nashakiye mu cy'umugabo wanjye niho mwari mutuye kuva nakera nashakiye naha nashakiye iyi nzu niyo mwari mutuyemo iyi nzu niyo twari dutuye nuko uyishakiramo wadikanije n'umuntu nyirabaributsa aza gupfa apfuye ibye iguruho bita rutsinga yego ariko abivuze ntabwo rutsinga yigeza mbere igisambo igisambo cyabaye umugore umugore niyo waje nyuma kwandika impapuro mpimbano akajya avuga ngo hari abagabo bamusinyije abagabo tubahamagaye barabihakana bati twebwe ntitwigeze twamusinyije hamagaramo umukecuru madamu madamu ati ndetse namusinyije ubwo ibintu biba gutya ariko ntibyabuje kugurisha umutungo wanjye baragenda bagurishije none se bagurishije umutungo urubanza rwabaye bigaragara ko watsinzwe ku buryo bagaragaje ko natsinzwe ariko banze kugera ku kiburanwa urukiko ntabwo rwigeze ruhaguruka narusabye igihe kinini ngezeho ndanarwandikira ubwo urubanza rwa rwabaye ryari urubanza kiri muri kangaroo muri 2022 ijana ku musozo 2022 ubwo biye rwabaye muri 2020 2022 yego ubwo banga kuza bo babwira rwiyemezamirimo ngo naza agurishe ibi byanjye aragenda arabigurisha njye sinari inahari ahari imirimo yanjye none se ubwo ya mategeko akurikizwa kugira ngo umuntu yishyure yabayeho niyo umutungo ugiye gutezwa cyamunara hari ibikorwa ku ikoranabuhanga ibyo byose byabayeho nta kintu nabonye nibo bwabo babyikoreye noneho ubwo baragenda baragurisha hari harimo ikibanza cy'umwana wanjye harunzemo n'amabuye byose barabigurisha bagurisha n'ishyamba kugira ngo bishyure ibihumbi magana abiri ubwo se uwo mutungo bashakaga ibihumbi 200 ubusanzwe rufite agaciro kangana ubwo se aho hari ikibanza uhagurishije amake baguhenze ni miliyoni 2 aho bagurishije hari ishyamba baguhenze n'ebyiri n'igice hari undi murima mfite munini cyane uririye ahantu bita rwambona mu rubanga 19 uwugurishije kubera ko wenda ni mu cyaro bagufita miliyoni nuko barabigurisha batakugishije inama ntacyo bakubwiye nta kintu bambwiye nabyumvishe ngo amatangazo aramanitse kuko urumva bwo rwari urupfu rwa kabiri amanitse ndagenda ndavuga nise ko mwamanitse itangazo nta kimenyesha mwamaye ngo ikizima ngo niba udafite ayo kwishyura ngo nibagurishe ndababwira njyewe nababwiye ko ntakomeze kugira ngo mbeho n'ubundi ari perezida watubumbiye mu ishyirahamwe ry'abapfakazi akajya aturwanaho kugira ngo dushake uko tubaho n'abana imfubyi dufite imana yaturagije nibwo muranca amagana abiri ndi umuntu wo mu cyambere ngo nyakure ngombongo niba uri wo mu cyambere ngo ntabwo twishingiye icyambere ngo ukizima n'ukubishyura njyewe ndacuruza ndacikiza none se ubwo niba barashakaga ibihumbi 200 kuki bahisemo kujya kugurisha iyo mirima yose ntumbaze nanjye nicyo kintu ushaka kubaza bizagera na kure iyo ubitekereje wumva se ubwo nta kintu kibyihishe inyuma kugira ngo inyuma gutangira niba waragaragaje uburyo nagaragaje imbogamizi ukuntu zimeze ko ntamurengeye ukagaragaza icyangombwa cyawe n'ubu ndagifite bazaze tudufotore barebe igihe nahaturiye ariko ubwo wakitweretse icyo cyangombwa tukareba niba ugifite hafi kandi njye kugishaka gishake murabona yuko ubuzima ntabwo buba bworoshye kugira ngo umuntu aba atuye ahantu arinda abe umukecuru ariko mu gihe navuga ngo gitoya undi muntu avuga ati ubutaka bwanjye waraburengereye afite ibyangombwa nk'uko abigaragaza agiye kubituzanira kugira ngo turebe akavuga ati warandengereye 40 40 bazitera zikaza zikagwa hano mu mbuga kandi nk'uko bigaragara hano hari inzu ku buryo usanga ni ibintu bibabaje muri buno buzima ni ibintu usanga abaturage bakora cyangwa se n'ubuyobozi ukabigiramo uruhare rimwe na rimwe uko iki kiganiro The Vestation najya nkubwire ngo uduhe comment uyu mubyeyi mu by'ukuri arababaye aravuga yuko afite ibyangombwa by'ubutaka bwe ariko bakavuga ngo bamutereje cyamunara urabona ni umubyeyi afite amarira menshi nawe uratubwira uko ubibona aravuga ati njyewe mba muri ino nzu inzu murayireba ukuntu imeze ni inzu ishaje amazemo igihe abanagamo n'umugabo we nubwo yitabye imana yasigaranyemo n'urubyaro abana be ndetse afitemo n'abuzukuru ariko kuri ubu ngubu urumva ko bamurengereye bikajya naho imirima ye itari na hano nk'uko avuze harimo amamiliyoni menshi kandi ngo bashakagamo 200,000 200,000 rero bakaba bateza imirima irenze 3 bakayiteza muri cyamunara urumva ni ikintu kibabaje aragarutse atuzaniye ibyangombwa by'ubutaka bya hano kugira ngo turebe
Amasezerano y'ubukode b'ubutaka Mukarunyange Christine. Gisuna rebero. Ni kuvuga ngo ugifoto. Ubu se hano kuri kino cyangombwa hagaragaza ko amurengere niba baragusobanuriye nahanye. Uzi kubireba hagarika hari. Ubwo kwirembo ni nahanga. Ubwo rero urabona ko havuga ngo nararengeye metero 40 ari ahanga. Kandi byerekana ko aha hantu hose ari ahanjye. Iki gitabo cyerekana ko hose ari ahanjye. Kandi afiteho uburenganzira ijana ku ijana. Afiteho uburenganzira. Uyu nguyu nk'uko bigaragara ni umuhanda. Harimo umuhanda uciye hano haruguru. Nuko iki cyangombwa bagitesha agaciro. Bagiteye ntabwo bemeye ikibi cyangombwa bemeye ibyo nguwo yavuze. Ajyana icyo yafotoje afite bibiri. Afite iki gihimbano akagira n'icyo yafotoje cyerekana ko ubutaka ntawamurengeye. None ubu ngubu bihagaze gute? Ubu ngubu ndi mu buzima rero sinfite icyo mpabaye. Byaje ni ukuvuga ngo wenda tutaragera aho ngaho kugira ngo bateje cyamunara niho twari tugeze. Bateje cyamunara. Bamaze guteza cyamunara ayo mafaranga nta na rimwe nabonye. Yose uko bagurishije iyo mirima bashyize ku mufuka wabo baragenda. Ubwo se bateje cyamunara uhari? Ntabwo nari mpari. Ntabwo wari uhari? Ntabwo nari mpari. Kuki utagiye kubaregaza? Nako ntagize. Ninde wateje cyamunara kuko kugira ngo hatezwe cyamunara ni rwemezamirimo niba bashyize bateza cyamunara iyo mirimo yose bayikuramo barayigurisha. Ubwo yitwa ni Rufosi. Irindi yitwa nde? Irindi sindiza ariko yitwa Rufosi. Akorera hano muri uyu mujyi hariya ku Badive. Ateza cyamunara ntiwamenya ngo havuyemo amafaranga? Ntabwo nzi ngo havuyemo aya, simenya ngo havuyemo angana iki. Nibo ubwabo uko ari babiri baragiye bakoreye ibyabo barangije barataha n'abaguzi babo. Ubwo bateje cyamunara ryari? Muri uwo mwaka nyine ni 2022. Niho ngo nibwo yazamuye ikibazo urubanza ruraba ruranarangira baratera bateza cyamunara. Bateza cyamunara. Ni ukurangije se ikibazo cyawe wakigejeje hagana hehe? Ikibazo barangije urumva nayo yashushe nk'ujya kwa meya. Ndabimutekereza ariko meya sinamubonye hari umusigara wari uhari. Ubwo mbimubwiye nabonye nawe adashaka kubyumva ntacyo yakoze. Ubwo mba ndatashye. Maze gutaha ndi umukene nta kundi nagira ugomba ndaguhembura ukuboko gukindukamo kabiri. Ubwo gukindutsemo kabiri ndafashe y'ibitaro. Y'ibitaro namazemo igihe. Ntureba ukuntu ukomeza. Ubwo ndagenda mbayo gutyo. Ntacyo mfite cyo kuvuga ngo natega imodoka ngo njye kubazanaha ahubwo nahise njya kwiyambaza radiyo ushingiye. Ndayibitekerereza. Nibitekerereje nta kintu yakoze. Ubwo nari nicaye mvuga ngo Imana nimfasha. Habona itike nzahambira njye kureba inzego zidukuriye njye kubabwira. Ku buryo ubu ngubu bagurishije imirima yawe aryo watubwiye ngo ni itanu? Ni itanu yose barariye nicaye muri iki kibanza ndebamo nta kintu mfite kirwanaho aba bana kandi n'inzu bari. Imirima itanu barayigurisha bashakamo 200,000. Ngo by'indishyi y'akababaro ngo niwo waje guteza ngo niba bamuha 300 ngo nawe ayakureho ubwo amafaranga ubwo butaka bwose bariye gutyo. Barangije hari umuhungu wanjye w'imfura njye sinzi n'ibyo simbizi. Ubwo ibyo baganiye nawe nibo babizi. Njye nta kintu nigeze mbona cyerekeranye n'isambu yawe. Kopi y'urubanza se wawe ifite ukuntu urubanza rwaciwe? Kuko iyo habaye urubanza bigaragaza ndazifite zigaragaza ko nazifite. Niba ari 200,000 agomba kwishyura indishyi y'akababaro wenda akaba ari 100,000 n'urugero simbizi. Ibyo byose amafaranga yari ariho yari amafaranga angahe ku buryo bagurisha imirima itanu? Ibyo nzi ni amafaranga y'urukiko ngo nzaho twaburanaga 200,000 ngo nkongera nkatanga irindi jano ubwo sinzi icyo rigura nibo bakize. Mpitamo kubandikira ndabamenyesha ko ndi umukene ndababwira nti njyewe ndi umukene ndi umupfakazi Imana yakoze imirimo iduha umubyeyi ashyira mu cya mbere. Njyewe mu cyiciro cya mbere muranshi wa mafaranga ndi mu karengane kangana gutya mwanga kuza kudukiza ngo murere. Kandi perezida buri gihe ahora ababwira ngo ntimukicare mu biro mujye mumanuka mwegera abaturage mubakize. Ni ukubera iki ngo njye ntaho nzajya? Nicyo cyajyanye ibintu byanjye.
none ubu wariyicariye ntabwo urabona uko uhaguruka ngo ujye gushaka nahaguruka n'iki nashakisha iki ko ndi umukene nta n'itike mfite nawe kugura isabune ari uko umubyeyi yatubye akadushyira mu mashyirahamwe iyo tutamugira iyo ntubonye urabona aba bana n'inge ubarera nta kindi mfite kibarwanda ubu ndaduhaye natwe ntitugire icyo tubamarira nicyo cyakomeje kunziga ariko ku mutima nkavuga nti hari igihe nzagira imana umuyobozi uzazinaha nzajya mubwira ikibazo cyane ariko wazasubira no ku muyobozi w'akarere ukumva icyo yakubwira kuko niba ufite ibyo byangombwa nako ufite izo kopi z'urubanza zigaragara ukafite kino cyangombwa cyerekana yuko ubutaka ari ubwawe wagakwiye kuzasubirayo nawe ukaba wakugutira nasubiyeyo ndashaka kujurira njye nasubiyeyo subiyeyo ndababwira barambwira ngo ni ngende ngo njye ku murenge njyewe ubwanjye njya ku murenge ngeze ku murenge niko kumbwira ngo ni ngende ngo njye gushaka Marita urumva ko nari umuntu w'umukene ntabwo uhora ndindagira na Marita ubwo ashinzwe ni rwiyemezamirimo nawe haruguru ubwo rero nibwo nagiye kuzana Marita arahagera n'inama ihari ihagije abantu bose bari bamaze kuhagera aramubwira bati ngaho kwima arapima amaze gupima aravuga ati ndabona ko uyu mukecuru nta hantu yakurengeye rwose ahubwo ni wowe wamurengeye none ibishyimbo dutonore nta kibazo ahubwo ni wowe wamurengeye urabona tugutonorere turaganira turimo no gutonora jya gusora umutoni ati ni wowe wamurengeye nuko rero nakubwiye uko yaje kubihindura agezeyo ubwo niba numvaga yasinze saa yine na 50 ngo yewe ngo ahantu hose ngo atabonye ngo ari mwarusinga ngo mugarura nshuro ngo burya ngo ntahawe hari niba naniwe kubivugira mu nama se ngiye kubivugira mu kabari ngo nuko bimeze ese ubwo iyo utekereje ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo utekereza ko hari ikindi kintu kibyihishe inyuma ariko se ko byaba urora ko ari uko babiriye nawe ukawubireba niba wumva umuntu wese ubwiye ati umva ikibazo cyanjye byagera mu kabari cyangwa yarengaho mwarimu uri yarabashije kubyemeza ariko yaharenga agahindura ibitekerezo wumva ko hari iki cyaba kibyihishe wahinduye ibitekerezo ntubaje gupima ubutaka kandi abyemeza abantu bahari abaturage bose baramburanye n'inzego yewe zo hasi kuva ku mudugudu kugeza ku kagari kugeza mu bunzi baramburanye ikintu cyishe ibintu byanjye ni abunzi bo ku murenge abunzi babajemo gute abunzi bo ku murenge nawe yagiye kubaregera nyine ubwo twavuye mu kagari ka gisana bikubwiye kujya mu bunzi bakajya bagika gisumba baravuga bati nta mukecuru yakurengeye ahantu nimo nagiye kifati nta hantu yakurengeye dore niho hatibagabanyira hano nuko arangije ajya kundeza mu bunzi bo ku murenge abunzi bo ku murenge bahageze nibo basubije ibintu inyuma baravuga ngo iyi mihati ngo ntabwo yerekana ko uruhu ari rwo ngo igipapuro ngo kirwara aho kiri kwerekana ko ari uru niko mpatuye masazi ye ukaruri yari imbuga yanjye undi yarahingaga hirya kuko yagarukirijeho inzu yaje mu mbuga yanjye ati ubwo rero urumva nibo bazi uko babivuga nagiye kwiyambaza abunzi bo ku murenge azije ubwo rero abo ku murenge bandyamiye niko nakubwiye ko agamiye urukiko rubigenza ntabwo byoroshye nibwo mukurikira ibiganiro byacu muratubwira akarengane uyu mukecuru yakorewe murakumva ariko se n'iki nk'uyu nguyu yafashwa kuko harimo abize amategeko uko uyu mukecuru arimo kubigaragaza biragaragaza ko ari akarengane n'iki yakora mumugire inama z'icyo yakora cyangwa se inzira yanyuramo kugira ngo abashe nawe kuba yarenganurwa ariko wenda ibyo ngibyo tubireke tujye ku buzima noneho busanzwe hano ubayeho ute oya nibyo reka tubifite ubukore mbayeho ntese mbayeho nabi nyine ntabwo mfite inshuro urabona ko namugaye abana nuko waza ukanajya igihumbi ndagenda nkagura icyo abana bararira ni ukuboko nta kintu kumarira ndi mu buzima busharira kuko iyo sambu yanjye niyo yandwanagaho nkavanamo icyo mugaburira izo mpfubyi iryo shyamba nkavanamo agati nk'agatema none ndiho mu buzima busharira nta kiza mfite mu rugo ndimo inzu yawe se ko wambwiye ngo inzu niyo ubamo ugereranyije n'ukuntu imeze urabona yuko ni inzu isa naho ikuze irakuze niki waba warafashije cyangwa se bimeze gute ibyiza iyi nzu urabona ko ntacyo nafashije iyo nzu kugira ngo amajwi yumvikane iyi nzu urabona ko ari ukunyibamo gute aka kandi gahari urabona ko ari ak'uwo mwana ntabwo nagashingaho iyi nzu wayubatse ryari ubu iyi nzu nashatse ihari washatse ihari nashatse umuhe mwaka ubwo muri 80
nani kari. Iyi nzu niyo muri 87. Nibwo nashatse hari. Yego. N'ubu ngubu iracyahari ntabwo urabona ubushobozi bwo kuba wayisaba. Na nubwo nteze uretse kwiyambaza wenda leta ikandwa nawe ukagira uko yasana. Nubwo yasana hejuru hasi ntako kuba mu gusa. Amabati nabonye yarashaje. Yarashaje ni hanze. Ubu umuntu kuryamamo ntabwo anyagirwa ko mbonye amabati. Uranyagirwa nyine bikaba ujya uburyo kuba uri kugira ugakomeza ukanyagirwa bwacya ugasohoka ukanika ubwo abana bivuye muri ako kicyoma. None iyi ngiyi iyo watubwiye ngo ntabwo ari yawe bimeze gute? Iyo umushinga wiyubakiye uwo mwana Caritas bayubatse bavuga ko bayubakiye abana njye ko atari iyanjye. Usaba ku isaha rero afite umugore yashatse inzu yayiza. Ewe afite umugore ku buryo ashatse yaba akubwira ati ashatse n'ubundi yaje nimwajya njye nkihindura muri iyi. Ni kirashimbogo. Nabana nabana nabose. Umwuzukuru ngwino hano. Ngwino hano. Nago byoroshye. Ariko si ubungubu wenda ni nk'icyo ushobora kuba wakwifuza ko hari abagira neza umuntu ashobora kuvuga ati uyu mukecuru nkurikije imibereho ye hari icyo namufasha. Ni nk'ubuye ubufasha wungubu ukeneye kuri ubu. Yewe ubufasha ni bwinshi ni ubwo ni nko kwifuza icya mbere nasaba Imana nkagisaba n'abayobozi. Ni uko bakurikirana ikibazo cyanjye cy'isambu yanjye yariwe mu karengane. Ikindi ubuzima ndimo burashaje urabona kwandura. Nabwo ngize Uwiteka agacimi inzira bamutubati wenda niyo batayubaka nkadutereraho ariko nkaryama. Umuntu uri hejuru mu kirere atandeye n'imvura itagusangamo kuko ibya byose imvura iguye igwamo izuba naryo ryava rikava naryo ryava rikava rikazamo. Ni ikibazo gikomeye ubu ndakomerewe mbese ndi mu buzima bubi sinzi kongera abana bane ariko ndabona ufite n'inka. Iyi nka yo gufasha iki? Iyi nka niyo bampaye nayo umuntu za muri girinka muri girinka ni girinka harya muri girinka muri girinka niyo bampaye ngo kazaje kandwa naho kandi ifumbire ngo ngende kagutera imboga kirimo. Nuko mbona iri ahantu hari amazi sinzi niba nta tubati wa mugani ngo uzashyire ariko ntabwo biba byoroshye utubati ntatwo nyine urabona kugira ngo ubone amabati washyiraho n'inzu nayo idasakaye ntabwo byakoma ntabwo byoroshye. Reka mbasabe hagize wagira wenda udufaranga ashobora kuba yabona akaba yatera inkunga uyu mukecuru yamukubaka kino kiraro kugira ngo kimere neza inka nayo imere neza kuko niyo ishobora kumuha ifumbire cyangwa se ikamuha n'amata. N'iyi nzu murabona yuko nayo ikeneye kuba yasanwa hasi ndi kubona wenda nta kibazo cyane ariko hejuru amabati bigaragara ko yarangiritse ubwo ngubwo wagira ubufasha yabasha kubona yafasha uyu munyarwanda kuko nawe akeneye kubaho kandi ni byiza ko buri munyarwanda wese yabaho neza. Reka mbashimire mwe twabanye muri kino kiganiro cya The Vesta Show njyewe tuzakomeza tubane mu biganiro bitandukanye. Niba utarakora subscribe reka gusaba ubikore kandi uduhe na comment utubwire uko wabonye kino kiganiro cyacu cyangwa se ibiganiro bizagenda bikurikiraho. Reka tugushimire mama. Nuko murakoze kudusura kandi no kugaragaza ubuzima turimo. Turabashimiye cyane mukomeze mugire ibihe byiza. Nuko namwe Imana ikomeze ibahe ako kazi mujye musura abakene. Yego.